Imvugo z'abahanga, ibitekerezo by'abashishoza. Menya umugani nk'uyu mu makuru yacu. Kugenda nk'Abagesera. Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu uvuye mu bo bari kumwe akanyomboka adasezeye, nibwo bavuga ngo ni akagenda nk'Abagesera. Wakomotse ku Munyabugesera witwaga Muganza, ahahinga mu mwaka w'1400. Nsoro, umwami w'Ubugesera, yari afite umugaragu we w'umutoni akitwa Muganza. Bukeye u Rwanda rumaze gutsinda Ubugesera, Muganza aracika, acikira i Burundi. Ahageze bamufata nabi, ajya i Karagwe, naho arahava. Mu nzira agenda ngo aribaza ati: "Mbigenje nte ko ninjya mu Rwanda bazanyica, kuko nari umutoni wa Nsoro?" Apfa kwihangana, asubira i Bugesera. Agezeyo ahasanga Umunyarwanda wahagabanye witwaga Gasigwa. Akoma yombi ati: "Nyagasani mutware w'i Bugesera, nje kugukeza, uzandeme amaboko n'amaguru." Nuko Gasigwa aramwemerera. Muganza agumya kumuhakwaho kugeza igihe amugabiriye inka eshatu z'umuriro. Amaze kuzibona yongera kwibaza ati: "Ubu ko ngiye guhakwa Ibututsi kandi nari umugaragu w'ibwami, bizamera bite?" Yegera Gasigwa aramubwira ati: "Naragushimye ko wampaye inka y'umuriro, none ndagusaba kuzansohoza no kuri Kirima." Gasigwa abaza Muganza ati: "Ese wabonye ko njye naguhatse nabi?" Muganza ati: "Icyo mbigusabiye ni uko wamungezaho nkishingana, kuko mu Bugesera bampiga bavuga ko nari umutoni wa Nsoro." Gasigwa ati: "Nzamugushyikiriza." Bukeye basanga Kirima i Kigali. Bagezeyo Gasigwa abwira Kirima ati: "Nkuzaniye Muganza, uyu wahoze ari umutoni wa Nsoro. Yansabye kumukuzanira ngo mwivuganire, ngo hari icyo ashaka kukubwira." Rugwe yumvise ko Muganza yari umutoni wa Nsoro biramushimisha, kuko namuhaka akamutonesha azamuyoborera Ubugesera, yari azi imico yabwo. Gasigwa asubira mu Bugesera, Muganza asigara i Kigali kwa Kirima. Rugwe arahakwa, ubuhake buranoga. Haciyeho iminsi Kirima atumizaho Gasigwa ngo aze amwitabe. Gasigwa araza n'i Kigali. Rugwe ati: "Nshakira inka 100 n'imisozi 100, ubimpere Muganza." Gasigwa ati: "Ni ibyo gupfa ubusa, nzajya kubimuha." Rugwe ati: "Bizapfa ubusa bite?" Gasigwa ati: "Ni uko wabinyaze Nsoro, none ukaba ubisubije mwene wabo." Gasigwa abonye Muganza atonye cyane, ishyari riramushengura, akeka ko bazamugabira n'ibyo arimo. Nuko kuva ubwo Gasigwa agandisha ya misozi Muganza yagabanye. Gasigwa yoshya abagaragu ba Kirima ngo bazabwire Muganza bamukangisha ko Kirima agiye kumutanga akamukurikiza Nsoro. Muganza amaze kubyumva ashya ubwoba n'abo bari kumwe, niko gucika ijoro ryose ajya kwiyahura muri Cyohoha. Bukeye muri iyo minsi Kirima abaza abo bari kumwe ati: "Ko ntakibona Muganza, abahe?" Abandi bati: "Yaratashye." Kirima ati: "Agataha atamenyesheje?" Abandi bati: "Niko Abagesera bagenda." Niyo nkomoko y'imvugo bavuga babonye umuntu unyonyombye adasezeye bati: "Agiye nk'Abagesera." Kugenda nk'Abagesera: kunyonyomba rwihishwa, kugenda udasezeye.